Uruse rwa rugoryi ndi guhamagara ngo runzanire ibyo runzanira. Uri mu biki wa kigoryi? Uri mu biki? Uri mu biki? Ibyo nagutumye biri hehe? Babinyibye, boss. Ngo iki? Ngo iki? Bande babikwibye? Bande? Cece. Muhanda zirabinyibye. Ngo zande? Marine zo mu Ha! muhanda. Bande babikwibye? Bande babikwibye? Bamanutse hano, ni marine zo mu muhanda. Ndakwica. Va tugende. Inshuti yanjye yarahunduye sho. Hano naherukaga kera pe. Yewe. Halo? Yego, boss. Mva ndayira. Uri he? Nari ndi ku muhanda gatoya. Ku muhanda uhamara iki? Ubu tuvugana aka kanya. Genda urebe muri salo unzanire ibyangombwa byose n'igikapu na telefone nini, ubinzanire. Reka ngende mbikuzanire. Yego, sawa. Meze neza. Ese mwana, ko utangiye kumfata gutya? Meze ibintu byose ufite aho ngaho. Ni ibya boss. Ubwenge mpereza ibintu ufite aho ngaho. Ni ibya boss. Ni ibya boss? Yego. Ntabwo bindeba, ndakubwiye ngo mpereza ibintu ufite aho ngaho. Akira. Byose ufite aho ngaho. Akira. Zana bag, sinzi. Nta bindi ufite? Nta bindi. Nta bindi ufite? Nta bindi. Uraza uhaguruke hano nyuma y'iminota 5. Umuntu agira vuba, areba hasi. Mwana ukagira vuba vuba. Yego. Reba hasi. Urubura umutwe hadaciye iminota 5. Urambona. Baranyibye, baranyibye we! Kirengeye ahangaha, ntabwo kirengeye ahangaha. Ese boss, boss none haranyica. Boss none haranyica we! Uruse rwa rugoryi ndi guhamagara ngo runzanire ibyo runzanira. Uri mu biki wa kigoryi? Uri mu biki? Uri mu biki? Ibyo nagutumye biri hehe? Babinyibye, boss. Ngo iki? Ngo iki? Bande babikwibye? Bande? Cece. Muhanda zirabinyibye. Ngo zande? Marine zo mu Ha! muhanda. Bande babikwibye? Bande babikwibye? Bamanutse hano, ni marine zo mu muhanda. Ndakwica. Va tugende. Izi nzira zarahindutse none, urabona ukuntu mbere najyaga mpanyura nitonze. Muze. Ariko se cyane cyo kuki musigaye mukubagana? Se ariko nta biba birenze. Ariko ubundi icyo nicyo kinyabupfura musigaranye. Uzi se wagwana. Weki? Nakubwiye ngo wagwana. Mva, nagwana ava se? Wagwana. Aho ngeze aha urabona ndi wo kurwana n'urubyiruko rw'inkunda rubyiruko nkamwe? Eh? Zembe ndagaze. Ariko ubundi kubera iki abana b'ubu mwataye umuco? Nagusuhuzaga. Ansuhuzaga nuko iwanyu bagutoje gusuhura abasaza, ubona mfite imbaraga zo kurwana n'inkunda rubyino nkamwe. Ariko ubundi byana by'ubu byabaye ikira. Akora izembe noneho. Ashori, kurwana n'itaraka, kurwana n'iciki. Gisaza ko cyari kinkubise iriya nkoni yacu. Ego muviye aho popopopo. Kuva nagera i Rwanda noneho. Muze Karame pataro. ko numva uri kwivuvumanga, bigenze gute, bikugendekeye gute? Wahora n'icyo ukagira Imana we, ntuye n'icyana hanini kirantutse ko kirashaka ko ngo turwanara. Bya byana by'inaha byananiranye. Sorry, ntambuke ngo murego wagwana. Ngo urwana n'umwana se? Ni umwana ra icyana kigeze kiri hariya hepfo. Maze rero dore urakibona. Ndaje mpagere, ibyana by'ubu ngubu. Ubona wakimaniye. Kuri uno musozi noneho biratunaniye, birananiranye, ubicaho. Mperutse kubinyuraho hano munsi yo kwa Rwagapfizi, biri mu ishyamba n'ibitabi n'ibiki, ubwo cyari cyazi Ibyana ibitabi. by'ubu byataye umuco rwose. Cyicaye hariya gifite urushaci, kituniye hejuru y'umugunguru, genda urakibona. Ibyana by'ubu nta muco, nticyubaho mukuru n'urungano rwabo, nuko utubashye umukuru ntawe bakubaha. Kwidudubira utwo duti twa malariya. Igikwiye gukorwa nta kindi, tugiye kwifashisha ubuyobozi budufashe babidukangarire. Aho ugenda kitanasanga mu Mwana muze, ndaje munyureho ndebe nawe mubaze iby'iyo mico ye basigaye barize. Niko sha, ni wowe utonganye n'uriya musaza duhuye hano haruguru? Akubwiye ko dutonganye se? Muratonganye? Reka reka. Duhuye yivuvumanga, ko nari nzi ko ufite umuco, ibyo bintu wabyigiye he? Ariko nakumira. Ndamubwiye ngo muze wagwana, ndamushuhuje. Umusuhuza? Umuntu mukuru bamusuhuza gutyo? Ibyo izo mvugo mwigira muri bya ya matsinda yanyu mwirirwa murimo ntabwo tubishaka. Mujye mwiga umuco nyawo, ntabwo ibyo ngibyo ari byo. Bitari ibyo tuzabajyana mu kigo ngororamuco, mujye kwigirayo umuco, mumenye gusuhuzanya n'abantu bakuru. Se ko mbona wafunze inzu? Ikigo cy'ingororamuco aho, reka njya njya he? Aho niho muhera musuzugura abaki, tuzabajyana mu kigo ngororamuco. Utambwiye umuntu wavuga ngo arayakwambuye, ibihumbi birimo hariya urabizi wowe. Telefone yanjye siri hehe? Nawe yayijyanye. Ubundi bwo ari hehe? Yaciye ahangaha bose mbabarira bose, dore nguyu ni iki ngiki. Uba muzima cyangwa? Oya, ni weho wanyibye, nta Jyewe uyu? wundi, ni Jyewe weho uyu? wanyibye ibage, dore wari wambaye n'izi nkweto. Akaraka utazongera. Ni weho boss, dore n'uyu nguyu ni iki ngiki cyane, ni iki ngiki boss. Arakubeshya, arakubeshya, nta muntu. Ugomba kuzana ibintu watwibye. Biki se nabibye kandi? Boss yari agiye kunyica, wegira vuba vuba. Ahubwo buriya bamucitse araba. Dore n'izi nkweto wari wambaye, zana. Mwese teza vuba. Uri sure yuko uyu ari we wakwibye? Uyu ni we yanyibye, dore n'izi nkweto yari yambaye. Iki ni cyo kimenyetso. Yego. Bose arabeshya, murambeshyera. Ntabwo mu bantu bose ntabwo yatinyuka ko mbese ubu ni uko abonye akuzi se? Ni uko abonye akuzi, kuki ari wowe wahise ambwira ko ari wowe mwibye kandi nari muhamagaye nonaha ngo abinzanire? Sawa, umva, umva, ntunyinishe. Ibwiriza ubime mu mahoro, ibwiriza. Ndetse ndaguha ibyo ntafite. Umva, ni amagambo menshi nshaka. Igihe hari ibintu wabijyanye cyangwa nsubiza amagambo abiri, yego cyangwa oya. Ibintu wabijyanye cyangwa ntabyo wajyanye? Umva, mva misiri. Ntabwo ari njyewe ariko. Umva. Nshaka ibintu, ijambo, nta magambo menshi nshaka. Yego cyangwa we, ibintu wabijyanye? Nikomeze ndetse nimba ntabwo ari njye wabijyanye. Nibyo bigufara byose ubundi amabandi, uri n'ibandi koko. Telefone yanjye ni wowe uyifite? Nshaka yego cyangwa oya. Ye, ni amagambo abiri ndi kukubaza nyine ugasubizamo rimwe. Telefone yanjye ni wowe wabijyanye cyangwa ntabwo ari wowe? Ndakwereka aho biri, ndakwereka ngo ndekura mbanze nkwibwire ukuntu byagenze nkubwira. Mbwira. Urabona ahantu.